Ntasha man, sibyoroshye cyangwa gikaze umusaza. Yo. Tagawa, ego Tagawa. Yo, na Timba, musaza. Bimeze bite? Ariko Usigaye uri ku cyangwa imana. Nsigaye nterura. None se man, ibituza. Njye nsigaye ndi icyuma bya Bandi data. ndabona yarakwubatse wallahi. Umva, genda umustar. Ntabwo bizi Tagawa. Kuva na mbere. Ah, akabazo gatoya. Ujya kumva ngo coronavirus, ngo ni COVID-19, ibyo bintu byumva iki, wowe bitekeza iki? Ubundi njyewe reka nkubwire, njyewe nk'ibintu by'agapfukamunwa, ngo niba ari COVID, bakavuga ngo noneho ngo kuva mu rugo ngo ni ukwambara agapfukamunwa. None se- Njyewe narebye ukuntu kwa kundi nyine umuntu akambara noneho amatwi agahita ahitama nk'ay'ihene. Njyewe mpitamo noneho kuzajya nkambara hano hejuru mu mutwe kugira ngo amatwi noneho agororoke. Kwa muganga. Aranaryana. Ubundi corona ifata abasaza ntabwo. Yes, ati wabimenye kabisa. Ubu se njye yamfata? Igufata iki? Nta matuza ufite yawe. Reka, njye ntabwo yamfata. Ahubwo Njye ndi umusore. akantu gatoya, ujya kubona ukabona ku manywa ukananura ari digenge uko bashaka, nimugoroba ukabona abantu, nubwo ujya kugera saa 12:30 ukabona abantu barimo baragenda birukanka. Korona ibibyutse. Ariko rero urumva, mbere korona yari ifite défaut yo kubyuka saa 3, ukajya ukabona noneho imodoka mu muhanda saa 2:58. Ubundi reka nkubwire, urukundo korona noneho ari ingome isigaye noneho yaracanye ku maso. Sasa noneho yagira kujya saa 3 aribwo ibyuka, urumva? None ubu ngubu isigaye yaravuze ati: "Ngewe nta kubyuka saa 3, nzajya mbyuka saa 1." Saa 1. Ayandi masaha yose iri gukora. Eh, sister, wamaye big up, saa 8 ziragera. Nta n'isoni mugira. Isoni se zi twinyare. Ega nta n'isoni mwegeranye nta have have. Ariko bari na Seko mutambaye ubupfukamunwa uyu nkora. Ubupfukamunwa, Ariko ubundi ubundi unisanga. Nta na sanitizer mufite. Yose unisangane. Eh. Ese ubu ni sangahe? Ndetse agapfukamunwa kagira isaha kambarirwaho. Ntabwo wabimenye wowe. Korona ntirabyuka. Ubundi Mwebwe mwambaye kare udupfukamunwa. Mbere kugira nijoro iminwa dore ngaha tutubika gusa, nijoro murayambara, ariko korona N'amatwi yabaye nk'ayandi y'imbwa wavuga ngo y'ibihene. Oya, aba bakobwa hari ikintu bakeneye kumenya. Bavuze ko korona mbere yabyukaga saa Yabyuka saa 3. Saa 3. None ubu ngubu noneho yahise yongera amasaha. Amasaha. Isigaye ibyuka saa 1. Eh, none yakuze. Urumva amakuru mwe mwarahishwe mwebwe. Mwebwe ntabwo mwari mubizi. Yewe. Ariko Yewe. ndabona njye mugiye gusa. Ariko Mwebwe mutubahiriza mwayibonye nka Reba mwayibonye amatwi nka yawe ukuntu yabaye. Mutubahiriza amabwiriza ya leta. Mwebwe mwigaragambije ko nta duhomamunwa mwambaye. Eh, dore ngo bigize nabi, ngo bagira ngo amasaha ngo bambare udupfukamunwa. Kuki? Udupfukamunwa tuba dufite. Ntabwo mwemerewe kujya mu bantu cyangwa kwegera abantu cyangwa musohoke mu rugo nta dupfukamunwa mwambaye. Ariko noneho aka nakume do. Mwa murimo mugenda mukwirakwiza kino cyorezo, ndebe. Ndebera noneho. Aya ni Yambaye amarinete mu wambaye. maso. Mumva, mureke mbabwire rero, nta muntu n'umwe utemerewe kwambara agapfukamunwa, mwumvise? Kuko korona nta muntu n'umwe itinya. Ese iyo mutibabariye namwe, ntabwo mubabarira n'imiryango yanyu ku buryo mwajya no kuyanduza? Njye mfite akabazo kamwe: agapfukamunwa aha hose niyo haba hagaragara ko ni mu maso niho ifata honyine? Agapfukamunwa kukambara nk'uku nguku nkambaye, murabibona? Niko batadufunga. Ugomba gupfuka amazuru, agapfukamunwa kakamanuka ku kananwa. Twaba tutaza muri stade. Nka kuno nkambaye. Ikindi ikirenze kuri icyo, iyo utubahirije amabwiriza yo gukumira icyorezo cya coronavirus, tugufatira iki? Ibihano. Ni hano. Urumva? Tukabahana, kuko nta muntu n'umwe wemerewe kwigira ikigomeke muri iki gihugu cyacu, murabyumva mwese? Rero nta n'umwe wemerewe kugenda nta gapfukamunwa yambaye. No ku manywa. Igihe icyo ari cyo cyose mugomba Ese kwambara muyobozi, agapfukamunwa. njyewe nakubeshye pe. Njyewe kubera badukanguriye yuko bavuze yuko bwa mbere korona ngo yabyukaga saa Aya. 3. Wibesha, agenda. Ntabwo bavuze ko yabyukaga saa 3, bavuze ko umuntu agomba kujya mu rugo agataha saa 3. Ntabwo bavuze ko ibyuka saa 3. Nawe bireka. Njyewe niko nari mbizi. Ntukajye ubeshera abayobozi. Amasaha asigaye ameze Mu kanya ubu saa gahunda ni ukuvuga ngo amasaha yavuye saa 3 kugera mu rugo saa 3, gahunda ni saa 1 ukaba ugeze mu rugo iwawe. Korona ni gute iba ibyutse? Ibyo byo kubyuka, korona ntigeze igabanya ubukana, ahubwo yarabwongereye. Twari tuzi yuko rero Yarabwongereye, saa 1 ikahita ibyuka. Byarakomeye, yarabwongereye. Mu ngamba twafashe yuko tugomba kugera mu rugo saa ngahe? Saa 1. Kandi ukava mu rugo wambaye iki? Agapfukamunwa. Agapfukamunwa. Ese muyobozi, Aho ugeze ikibazo hose kimwe ugakaraba ndakubaza. uri buhuze n'abantu. None. Korona uriya n'abasore igihe bafata. Abasore se, Ako kantu. abasore se muri biki? Abasore Ese se abantu muri- nta muriro mufite? Niba nkanjye narateruye nari icyuma, ubu nkanjye korona yamfata? Yego ara. Uretse no kugufata yakujanjagura ikanagushwanyaguza. Nyamara yanyagura. Ariko umuyobozi, nanjye mfite ikibazo. Ndakumva. Ni ukuvuga ngo mbere twabaga twemerewe kwirirwa tugenda umunsi wose, ariko isaha ya saa 3 tukaba tugomba kuba twageze mu rugo. Nyuma yaho kugeza ubu ngubu noneho twemerewe kuba twagenda amanywa yose, nijoro saa 1 tukaba twageze mu mago aho dutaha. Noneho ikibazo nibaza: ese korona ku manywa birashoboka ko wenda yaba aha? Mu by'ukuri tuba twambaye udupfukamunwa kugira ngo tutakwirakwiza cyangwa twanduzanya COVID-19, ariko noneho ndibaza, korona yo ku manywa n'iya nijoro nyuma ya saa 1 biba birutanwa ubukana? Icyo twashatse rero, twabonye ko korona igenda yongera ubukana. Urabona ko mu gihugu cyacu abantu bagenda bandura bamaze kuba benshi. Mu rwego rwo kuyikumira rero, twasanze ari amasaha yo hejuru abantu bageraho bakirara. Urumva, niyo mpamvu twafashe ariya masaha tukayagabanya, tukamara tugashyira hasi kugira ngo tubashe gukumira icyo cyorezo, tugabanya ayo masaha. Niyo mpamvu rero twafashe izo ngamba, tugeza saa 1, dukura saa 3. Mbashije kuba nabisobanukirwa noneho. Najyaga mbitekerezaho nkumva mbuze. Ariko zimuyoba, njyewe rwose ndi urubyiruko, nari mfite défaut yo kugira n'agapfukamunwa, nkumva abantu ngo ni amanika yanjye, ariko ubu ngubu kubera ukuntu udusobanuriye, njyewe rwose ndagusezeranya, kuva ubu ngubu sinzongera kugenda mu nzira ntambaye ikintu bita agapfukamunwa, nirinde nanjye ubwanjye na mugenzi wanjye murinda. Kandi ikindi, ubishishikariza na bagenzi bawe n'urubyiruko. Murumva, nshuti zanjye? Kuko muri kumva, kuko korona ntabwo ureba ngo uri umusore ufite imbaraga, ngo wateruye ibyuma, ngo urangana gute. Siko n'ejo bundi twe tugiye gufata inkeragutabara muri karitsiye, nkatwe tw'abasore tuba tubona yuko dufite igikuriro kandi turi urubyiruko, tugiye kuhakubita, bagiye kuduza, bari bagiye kudufata ngo batujyane kubera ko nta gapfukamunwa, twabasuzuguye. Bariya baba barimo baharanira kugira ubuzima bwacu, bakumira kiriya cyorezo. Niyo mpamvu mugomba no kububaha nabo, mukumva, mugakurikiza amabwiriza yashyizweho. Nanjye nari mfite inkozi z'ibibi zitumva nkanjye, nanjye ngiye guhita nzikangurira kujya zambara agapfukamunwa. Genda ubahe iyo message, ubakangurire kujya birinda icyo cyorezo kugira ngo tugihashye mu gihugu cyacu vuba. Muyobo, urakoze cyane rwose kubw'iyi nama utugiriye. Umva, bano basore bari batunaniye, ntako tutari twagize, ariko umva, Imana ikuzanye, irakoze. Iyo abayobozi bo muri uru Rwanda bameraga nkawe, muri iki gihugu cyari kuba ari umutekano. Ni byiza cyane kuko nabo babyumvise. Urakaraba ukiva mu rugo, uhita ukambara. Sawa rero, ngaho mukomeze mujye muri gahunda zanyu. Murakoze, murakoze cyane.